Frankie Galli's number one hit music station. Come on, let's go. 102.3 Kiss FM. Hey, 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 what's up, what's up, what's up, Kigali, what's up, Rwanda, what's up, everyone? This is 102.3 Kiss FM, Kigali's number one hit music station. Njewendi, joy minyan, weekend se yagenze nkagute. Weekend yagenze nkagute. Je ndikumva meze ikintu gutandukanye, nyine ndikumva meze ikintu gutandukanye, ndishimye, nduma mbese mfite ibineza neza. Weekend ngiyangendekeye neza cyane. Weekend yakugendekeye gute? Hari abantu bari ku gisimenti, hari abantu bagiye kunywa igikoma mu biryogo n'icyayi na capati. Ariko ubwo igikoma jaho hari abantu bagipinga. Ariko igikoma cyo mu biryogo mw'abantu. Kuva nabona icyo gikoma nanyweye nkavuga n'icyo koze narakinyweye rwose igikoma cyo mu biryogo ariko ku gisimenti haciye ibintu ahantu hose uratambuka ati gisimenti ahantu hose uratambuka ati gisimenti abantu mwagiye ku gisimenti byari bimeze gute ariko ntagize amahirwe yo kuba ndiyo byagenze gute ku gisimenti kuko ndi kubona ahangaha rwose byacitse uranyarukira kuri Twitter gisimenti urajya kuri Facebook ahantu hose gisimenti yawe gisimenti ngo bafunge tubari ngo ni ishami rya hehe ayayaya mwagiye munywa mu rugero mw'abantu mwagiye munywa mu rugero ikaze rero mbahaye ikaze muri the evenings turaza kuganira mu kanya muri Girls Talk ariko turaza no kujya mu mwanya wa Love Connection ntuje kure rero ndaje nkubwira icyo tugiye kuganiraho ikaze vibe ni hejuru ni kuwa mbere intangiriro nziza z'icyumweru yo Kiss. Uracyari kumva ijana kabiri n'ibice bitatu. Kiss FM, Kigali's number one hit music station. Naguhaye ikaze mu kiganiro The Evenings. Tujya kubana kugeza ku isaha y'isayine. Njyewe ndi Joy Mignon. Reka nizere ko weekend nawe yakugendekeye neza. Niba ufunguye radio yawe cyangwa se ahandi uri kumvira Kiss FM aka kanya nguhaye ikaze. Reka tubane iki cyumweru rwose turebe ko tugisunika tukakigeza ku musozi. Umva mbabwire mukanya hari ahantu somye akantu gasekeje ngo abantu bari mu nama y'ubukwe hanyuma umugore ngo baramubwira ngo ajye yandika buri kimwe cyose kivuzwe mbese kwa kundi nyine ufata notes kugira ngo abantu baze kumenya imyanzuro yavuye mu nama ese abantu bavuze iki bariho baganira kuki kugira ngo bize koroha mbese abe sekretari w'inama y'ubukwe hanyuma umugore ariyumvira aburaha hera aburaho atangirira abura icyo akora abura icyo yandika noneho umugabo ngo wari umwicaye iruhande aramubwira ati se madamu kutandika kandi tumaze kuvuga ibintu byinshi umugore arangije atafata telefone ye asohoka nk'ugiye kwitaba umuntu umuhamagaye agenda umuti wa mperezayo kumbi umugore ngo ntagazi kwandika ibihekane muri kumva ukuntu ibyo bintu bibabaje hari abantu hano hanze bizi ikinyarwanda bizi ibihekane ariko kugira ngo azabyandike ugasanga nk'umuntu kugira ngo yandike ngo imbwa mana abana wa akandika ngo ibwa muri kumva uwo mugore nawe rero yavuze ati kugira ngo nze kwandika ibintu abantu batari bubashe gusoma reka nkurema kanjye karenge akantu karansekeje cyane hanyuma rero wowe ugize amahirwe yuko iyo nama y'ubukwe iba nyuma y'uko iba ubukwe rwose bugataha ariko umuntu mugiye gushakana cyangwa se kubakana akaba yarabyaye umwana hanze atarabiguhishe ubizi rwose ko afite umwana niba se uri umusore ugiye gushakana n'umukobwa uwo mukobwa akaba yarabyaye afite umwana cyangwa se niba uri umukobwa ugiye gushakana n'umusore ukaba ubizi ko yabyaye umwana hanze ubukwe buratashye mugiye kubana nk'umugore n'umugabo ese uwo mwana uwo mugiye kubakana yabyaye mbere y'uko mukundana si uwawe mbere y'uko mubana uwo mwana urumva ari ngombwa ko aza mu rugo mukabana si uwawe ariko ntago yaguhishe yuko
atabyaye urabizi ko uwo mwana hari ese uwo mwana ni ngombwa yuko aza mu rugo mukabana wenda mukazamurerana n'abandi muzagira umugisha wo kubyara niba rero hari ukuntu byumva niba wumva mwabana cyangwa se mutabana urampamagara kuri 0788 38 13 23 hanyuma umbwire uko byumva cyangwa se unyure ku mbuga nkoranyambaga zose za Kiss FM zirafunguye unyandikire umbwire uti jyewe ndabyumva gutya cyangwa se ndabyumva kunuku nge ndi Joy Mignone turi muri Gostock narindi kukubaza rero mukanya nti uramutse ushakanye n'umuntu bikaba ngombwa yuko mubana nyine ubwo mwashakanye mwabanye ariko uwo muntu akaba afite yaba ari umugore cyangwa se umugabo wawe akaba afite umwana yabyaye ku ruhande mbere yuko mumenyana uwo mwana wakwemera yuko mubana hano Maxime yavuze ati mwiriwe neza Joy wiriwe neza Maxime ati nanjye weekend nayiririye mu biryogo ngo ariko hari icyayi unwa nisaha yose umva reka nkubwire hari ahantu umuntu utaragiye cyokoza ibintu byo kugisimenti mwabivuye mu rwose mwabivuyemo mukigera kunywa icyayi n'igikoma cyo mu biryogo ati njyewe rero ndamutse mpisemo kubana n'umuntu gushakana n'umugore mbizi neza ko yabyaye namubwira akazana n'uwo mwana tukamurerana n'ibyo byaba byiza sibyo rata Maxime nikabyumva hanyuma ndayishimiye we yavuze ati hey Joy umeze neza yego umeze neza cyane nawe nizere ko umeze neza ati jyewe rero uko mbyumva nuko yamuzana umwana tukamurerana hamwe kuko ukunze mama we cyangwa papa we n'umwana ubutegerezwa nawe kumukunda niba ukunze umuntu ugomba kumukundana n'ibyo byose hanyuma Esperance we yavuze ati hey Joy njyewe kubana n'umuntu wabyaye sinakwemera yuko n'umwana we tubana ego kumana ego ko gitare cy'amahanga ati rwose sinabishobora nkeka ko byanteranya na se kubwa impamvu runaka buriya se ntago mbizi ariko birashoboka cyane yuko ushobora kubana n'umugabo wawe cyangwa se n'umugore wawe afite umwana nyamara wenda uwo bamubyaranye nta n'ikibazo afite ushobora gusanga uwo mushakanye ari nawe wari usanzwe urera uwo mwana none se ubwo byaguteranya nawe gute simbizi ariko Esperance we niko abyumva Kiss FM alo alo Kiss FM yes muraho neza mama muraho yego icihungu muraho amfaye ndimo kumva ikiganiro muri maso hanyuma se wowe wabigenza gute wakwemera yuko ubana n'umwana uwo mwashakanye ijana ku ijana kubera ikizi iyo akunze umuntu iyo afashe umuntu uvuga ngo nshatse umuntu ndamukunda yaba umwana wanjye nabyaye hanze cyangwa se umugore wabyaye hanze umugore tugiye kubana ahubwo numva n'abo tuzabyara ahubwo uwo nguwo yaba umugore wanjye cyangwa uwanjye ahubwo niyo mfura ya bose aho tuzabyara tugomba kumukunda cyane ndetse uko ari umwana w'umugisha yego cyane rwose uranyumva wampfura we ndakumva hano hanze ntabwo utekereza kimwe ariko iyo ubwo afite batanu mpfa kuba namukunze gusa ukamukunda n'abana nzabya n'abana nafite n'abana so njye myumve ntabwo ndavuga imyumvire yanjye simvuga iby'abandi namushaka ufite abana batatu uko nshaka kumushaka ugasanga wenda abanye ntabakunze cyangwa se si ntabwo utekereza cyo ari bimwe ariko rwose ni abana be neza umwana ahubwo niyo mfura yacu cyane bari bakanavuka ahubwo ari ubarira amukuru wawe urakoze cyane rwose wamfura we Freeman yatubwiye ati salama mignone salama ati rero mu buryo bwo kwirinda gutakaza byinshi uwo mwana yaza tukabana agakurana n'abo tuzabyara Freeman nuko abyumva mbese we ubuzima bwe buri free umwana nta kintu yaba mutwaye kubana nawe ati Dorisa yavuze ati bonsoir Joy bonsoir ati about this topic njye ndumva nta kibazo yaza mu rugo kuko bintu byose ngo ni amahitamo y'umugore ubwo umugore nyine ahisemo ko umwana aza bakabana akaba muri iruhande na cyane ko umwana niba ntibeshye umwana agira amahita iyo ababyeyi be batabana papa na mama we batabana umwana ahitamo aho kuba
iyo ageze imyaka y'ubukure niba ntibeshye no kuvuga rero ngo iyo umwana kiri muri ya munsi ya myaka y'ubukure umwana bagomba kurerwa na nyina kereka wenda hari n'izindi mpamvu umwana bagomba kwitabwaho na nyina akamwonsa akamenya uko mukuza nyine nk'umubyeyi w'umumama ubwo ngubwo nyine bibaye ngombwa yuko uwo mubyeyi ashaka undi mugabo uwo mwana wumva wabana nawe kise femalo uyu we yahise agenda ndayishimiye ariko we yavuze ati birashoboka ko uwo mwana twabana ati byose n'ubwumvikane nawe aragira ati ibintu byose n'ubwumvikane hanyuma Jean Damour yavuze ati njyewe rero ku ruhande rwanjye mbona ntacyo bitwaye kubana n'uwo mwana ati kubera ko niba wakunze umubyeyi nawe uba ugomba kumukundira umwana umuntu uramukunda ukamukundana n'ibyo byose Kiss FM alo amakuru amakuru ni meza yawe se bite weekend yagenze gute kuri icyo kibazo uri kuvuga uri nde suramagana he kutabanje no kumbwira byibuze ni rukundo ndi mu majyaruguru mu gakenye yego ruku ye kintu na nge namubwira akamuzana mukabana tukabana kuko nabo twabyarana namurera kimwe nkuko nabo twabyarana nabafata nge nuko mbyumva urakoze cyane rukunda tujyewe namubwira umwana akaza tukabana nta kintu byaba bitwaye nawe rero niba hari ukundi ubyumva urahamagara kuri 07788 1023 umbwire uko ubyumva hanyuma narindi kukubaza ese uramutse ushakanye n'umuntu ushakanye n'umugore cyangwa se ushakanye n'umugabo ariko hari umwana yari yarabyaye hanze mbere yuko mumenyana kandi ugiye kubana n'uwo muntu ese uwo mwana yabyaye hanze kuri wowe wumva yaza mu rugo mukabana cyangwa Kiss FM alo halo bimeze bite urinde yozozo hoya wayobye rwose nge ndi joy mu salama yampaye nka data uyu waragira ati cyuzuzo ahisa nagenda rwose ntago ari cyuzuzo njyewe ndi Joy Mignonne hanyuma rero Eric yavuze ati ntacyo bitwaye rwose kuko abafite uburenganzira bwo kurerwa n'ababyeyi kandi numva muba muri ababyeyi be mwembi umwana afite uburenganzira bwo kurerwa n'ababyeyi kandi wowe mubyeyi wamubyaye n'undi mugiye gushakana mwembi muba muri ababyeyi Kiss FM alo shuti yanjye jya kure y'inyakira amajwi yawe bite urindura amagana he aha ndumva uyu nguyu tutari kumvikana hanyuma rero njyewe ukuntu mbyumva mfite umukunzi tugiye kubana afite umwana uwo mwana rero ku giti cyanjye uburyo nkunda abana mwuka byaramwe rwose wanga umwana rwose harya bajya bavuga gute ntabwo mbyibuka umwana agomba kuza tukabana uti kubera iki birashoboka wenda yuko mu gihe wari uri mu rugendo rw'urukundo bya fiancaye mukimenyana n'uwo ngo mugiye kubana umwana wenda ntimwabanaga ashobora kuba wenda yabaga kwa mama cyangwa se ahandi wenda bagufashaga kumurera kugira ngo wenda wowe ubeho ushakisha mu gihe umwana utabasha kumuba hafi buri kanya buri munsi ariko noneho ugiye kugira stabilite ugiye kugira urugo uwo mwana rero agomba kuza tukabana nkamwitaho nkamenya uko yaramutse nkamenya uko yiriwe hanyuma twashakanye nawe abagomba nyine kumwitaho nk'umubyeyi none se ko tugiye kubana nyine tubaye umwe ubwo rero uwo mwana agomba kuza tukabana kubera ko umwana wanjye rwose ndi kure ntago byashoboka hari abantu bavuga ngo undi mubyeyi w'uwo mwana ngo bishobora kubateranya
kurusha uwo bizabateranya n'ubundi uzamubwira uti ndi mu rwanje ngaho gira icyo ukora.